Mu gihe mu Rwanda hakomeje ibyumweru bibiri byo kuguma mu rugo kubera icyorezo cya COVID-19, bamwe hamwe na hamwe haracyagaragara urubyiruko rusohoka hanze y'ingo. Bamwe mu rubyiruko bemeza ko ibi bitakagombye kubaho. Ubundi urubyiruko muri rusange, kubera wenda ikibazo cy'ubushomeri abantu babaho ku buryo bwa buri munsi, wenda akazi akora kamwishyura amafaranga ashobora kurarira uwo munsi, ejo akabyuka ajya gushaka andi. So urumva kuba yaguma mu rugo umunsi umwe, iminsi ibiri, nta kindi kintu wenda gisa nk'aho kimwinjiriza, biba bigoye cyane. Tuba dukeneye kugura amayinite yo kuvugana n'abakunzi bacu cyangwa se ababyeyi bacu, inshuti, no kurambura amaguru biba bikenewe, kubera ko iki icyorezo cyateye gituma tuguma mu rugo inshuro nyinshi cyane. Twarakoraga amasiporo cyane nimugoroba, ako nyine bituma tutabasha kujya hanze tubonane n'inshuti, dukore siporo, turambuke, ibintu nk'ibyo ngibyo. Kubera ko nanjye ku giti cyanjye ntanga serivisi y'ibijyanye n'ibyo kurya, kandi muri iki gihe biremewe, niyo mpamvu mbona hano. Ino myaka tuba tugezemo niyo gukora, rero nkatwe twagize amahirwe yo kuba twakomeza tugakomeza imirimo twari turimo, nta kabuza ko nyine twagumya tugakora. Tukiri mu bijyanye n'urubyiruko, gutungwa agatoki kuba bari muri bamwe bakomeje gusa naho batubahiriza gahunda, reka twakire Minisitiri w'urubyiruko Rosemary Mbabazi muri studio za Televiziyo Rwanda. Nizere komerewe neza? Tumeze neza, murakoze. Ahangana natangira mvuga n'urubyiruko ruri mu bagezweho n'ingaruka zo kujya mu kato. Harimo abanyeshuri, harimo n'abasanzwe bakora imirimo, navuga ngo ibinjiriza ubuzima buri munsi, ibinjiriza icyo kubaho, icyo kurya umunsi ku wundi. Kujya mu kato n'amashuri agafungwa, ese urubyiruko murabona bafite ubuhe buzima muri rusange muri bino bihe? Murakoze cyane Televiziyo Rwanda, tubanze tubashimire kuba mwadutumiye kugira ngo niba tugire ubutumwa duha urubyiruko. Nibyo koko, muri iki gihe ubuzima nibwo turimo dusigasira mbere y'ibindi byose. Tukaba rero cyane cyane muri iki gihe urubyiruko nk'abandi baturarwanda bose bagomba kumva amabwiriza y'igihugu cyacu gitanga, kugira ngo tusigasire ubuzima bwacu, ejo hazaza hose hazubakwa ariko turi bazima. Rero muri iki gihe rero turabona urubyiruko si rwose, twavuga ko bari mu mihanda cyangwa bari hirya no hino batari mu ngo. Abenshi by'ukuri turanabashimira, bari mu ngo. Abanyeshuri, Minisiteri y'Uburezi yashyizeho imirongo ikoresheje ikoranabuhanga uburyo bakurikira amasomo yabo. Hari n'ibyo bashobora no gukurikira badakurikije, batagiye kuri interineti, n'ibyo bari basanganywe bafite. Abanyeshuri rero cyane cyane kubera ababyeyi bari mu ngo, bari mu rugo, barabakurikirana. Ariko ntitwavuga ko ari shyashya bose cyangwa ngo birerade. Hari bamwe koko ugenda ugiye nawe gutanga serivisi za ngombwa, kuko nawe twese ntitwemerewe kuva mu ngo. Ugasanga bari ku muhanda, ugasanga bameze nk'aho bitabareba rwose. Kuguma mu rugo bijya bibagora. Bahoze babivuga ngo kurambura amaguru, kujya gushaka unite zo gutelefona inshuti zabo, no kuba bageze mu myaka yo gukora. Ibyo byose ni byo koko, ariko igihe ntago ari igihe bisanzwe, ntago ari ibihe nk'ibindi byose twanyuzemo. Ibi ni ibihe bidasanzwe, n'urubyiruko turarusaba ko rwabifata nk'ibihe bidasanzwe. Kuba ntibisanzwe ko tubona igihugu gifunga imipaka, gifunga ibyo byose by'ubucuruzi uretse ibiribwa, bifunga amashuri, bifunga ibiro, ari abakozi ba leta, ari abikorera, bose ngo tujye mu rugo. Ni ukubera ko ari ibihe bidasanzwe. Turifuza yuko rwose urubyiruko aho ruri hose rwakumva yuko ari ibihe bidasanzwe, bakabifata mu buryo budasanzwe. Ibihe bidasanzwe, harimo abanyeshuri bibereye mu rugo bavuga ngo bahawe ikiruhuko cya coronavirus, ntago bashobora gutekereza ikindi kintu bakora, kuko baravuga bati ibizamini ibyo twari tugiye gutangira kubikora. Ariko muri rusange wari ugasanga kwicara ngo batekereze ku masomo basize ku ishuri, ubundi kwicara kugira ngo anononsore wa mushinga we yajyaga atabonera umwanya wo gutegura, n'ubu ngubu ntabwo ari kubitekereza ngo abishyireho umwanya cyane. Nkaba mvuga nti muri rusange urubyiruko nk'uko byakomeje kugaragara bafite imbaraga zo gukora, ariko se nanone nta bikorwa byihariye mubategurira muri bino bihe, ese ubutumwa mubagenera bwo gukomeza kwirinda coronavirus, ariko nanone mutekereza kuri ya mimerere yabo, ya miterere yabo y'ubuzima bwa buri munsi, ubutumwa mwabaha ni ubuhe, Minisitiri? Murakoze cyane. Ubutumwa twabaha ni ugusigasira ubuzima bwabo mbere y'ibindi byose. Akazi
igihugu cyahagaritse akazi ko twese twaba turetse gukora tukaba turi mu ngo abadafite amikoro hari uburyo inzego z'ibanze zirimo zifatanya kugira ngo bareba badafite koko amafunguro badafite amikoro barafashwa hari uburyo bafashwa ariko tugasaba urubyiruko cyane cyane kuguma mu rugo kuko amagara yabo cyangwa ubuzima bwabo nibwo bw'ingenzi ubu ngubu mu gihe turimo kurusha kujya kwidagadura kubifata nk'ibisanzwe kuzenguruka muri karitsiye ugasanga ntibahana na ya ntera ugasanga basohotse bifashe mu mifuka nkaho nta kibazo gihari tugiye ngo tubahe ubutumwa rero yuko tubasaba yuko bagira uruhare rukomeye mu gusigasira cyangwa mu kurinda ubuzima bwacu n'abanyarwanda hari ubwo banavuga uzamva n'imvugo yabo bavuga bati ngo ntago twe turwara nta utarwara kino cyorezo cya coronavirus no mu mibare ya minisante hari abo bagaragaza bamwe barwaye bari hasi imyaka 10 hari n'abari hejuru imyaka 60 hari n'abafite imyaka 30-20 n'ingahe mu cyiciro cyabo rero n'urungano rwabo rurarwara iki cyorezo ntago kirobanura kandi ntigifite amaguru ngo kigende kikugereho ahubwo ni wowe ujya kugiraruraho kiri reka turebe n'uruhare rw'ababyeyi kuko aba uru rubyiruko baracyafite bamwe muri bo baracyafite ababyeyi navuga nturuhare rw'ababyeyi murarubona mu buhe buryo se murasaba icyo ababyeyi muri rusange kugira ngo uru rubyiruko narwo rujye mu bagomba kwiyumvisha ko kuguma mu rugo bigabanya ikwirakwira ry'ubwandu bwa coronavirus twakomeje twibanda ku rubyiruko ariko koko ni umuryango muri rusange turasaba urubyiruko ko nibo bafite imbaraga nibo basohoka ariko n'ababyeyi twagira ngo tubasabe rwose ugomba kumenya aho umwana agiye ugomba kuba uri kumwe nako ni nawe mahirwe dufite yo kuba turi kumwe nabo nta rwitwazo rundi twagira ubundi twahoraga tuvuga duti ntago duhari turi mu kazi ubu tubasaba rwose ko ababyeyi bashyiraho ingamba zihamye gukumira no kurinda abana badasohoka cyangwa urubyiruko gusohoka kuko iyo asohotse agira akanduro icyo cyago akakizana mu rugo mwese mukarwara cyane cyane rero icyo twasabaga ni urubyiruko umwihariko ariko n'umuryango mugari nyarwanda cyane cyane umuryango aho bakomoka aho batuye ababyeyi babo kuba amaso rwose bakabakurikirana ntibabemere ko basohoka hari na byinshi bakora mu rugo ari ugufasha ababyeyi babo mu mirimo isanzwe ya buri munsi ari no guhimba ibishya abahanzi bagire impano zibarimo zishobore kugaragara bagira ibyo bakora bakoresha internet tugiye gushyiraho n'amarushanwa nka Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco y'amarushanwa yo kwerekana ngo urubyiruko uri mu rugo urakora iki uburyo bashobora kugira amarushanwa bagahanga bakabyereka kuri social media bakatwereka tuzatanga n'ibihembo ariko nyuma yaha tuzatanga ibihembo abari gukora siporo bayitwereka arabavuze ngo agiye gukora siporo siporo ntishaka umuhanda ntago ari ngombwa umuhanda ni ukuvuga ngo tugeze mu ngamba muri gutegura yego ingamba ni uko aho uri hose ushaka icyo ukora kuko ntago wakibura ubishatse tugasaba rero urubyiruko rwose ko kuguma mu rugo byabarinda ubwabo ariko n'ababo mu rugo hari igihe hagaragara ibishuko cyane cyane ko urubyiruko bose bari aho batuye muri karitsiye niko bakunze kubavuga bari hamwe buri wese afite ibitekerezo bitandukanye n'iby'undi barareba amafilime interineti irakomeje ndetse banakomeje no kuyikoresha cyane ibishuko biri aho hantu hose babyirinde gute minisitiri na mutima nama ni amahitamo y'umuntu ku giti cye kuko ubukangurambaga bwagendaga bukorwa igihe cyose tuvuga duti mwirinde ari urubyiruko ruri mu biruhuko mukoresha gahunda zo mu biruhuko cyangwa kuba muri mu rugo muri mu biruhuko ntabwo bivuze ko ari kuruhura ubwonko cyangwa kuruhura amaboko n'imbaraga ufite ahubwo ni ukwiyungura ubwenge kurushaho koko birahari birashoboka ariko twagira ngo bagire amahitamo bagire umutimanama uvuga uti iki ntabwo gikurikira kwiriye ariko bagire n'ubushake bwo kwiyungura ubwenge kuko hari byinshi bishobora gukorwa kuri interineti bitari byiza ariko n'ibyiza birahari tukaba tubasaba ko ari byo bahitamo ndabashimye cyane murakoze cyane namwe